Banyarwandakazi, Banyarwanda, bakunzi ba Radio Iteme, banyamuryango b'urunana nyarwanda rw'impinduka, nongeye kubasuhuza mwese bifuriza amahoro aturuka ku Uwiteka, by'umwihariko abo turi kumwe kuri uru rugamba rwo gushaka uburyo ubuzima bw'umunyarwanda bwakubahwa mu gihugu cyabo, gushaka uburyo abantu bose bareshya imbere y'amategeko, gushaka uburyo leta yaba leta ikareka kuba mafia ikaba leta ikorera abaturage bose, ituma buri muturage yishyira yizana mu gihugu cye. Mwese ndabasuza kandi mbaragize Imana. Ntagiye gutinda, tugarutse mu kiganiro Rubyiruko Kanguka, ikiganiro ndi bukorane na James Mugabo. Mukanya ndaza kumuha ijambo abasuhuze, ariko reka mbanze mbahe insanganyamatsiko y'uyu munsi. Tugiye kuganira ku byo twamaze kuganira, ariko twumva ko bikenewe gukomeza kuvuganaho, dukeneye gukomeza kuvuganaho kuko ari ibintu bifite ingaruka zikomeye cyane ku buzima bw'Abanyarwanda, by'umwihariko urubyiruko. Murabizi ko urubyiruko ahantu hose mu bihugu byose muri sosiyete zose bavuga ko urubyiruko ari ejo hazaza, bivuze ngo urubyiruko rugomba gushyirwa mu buryo bwiza bwose bushoboka, muri konsensus zose zishoboka, kugira ngo biyubake, bagire kompetanse, bagire indangagaciro nziza, bagire gukunda igihugu bya nyabyo, kugira ngo barebe bakorere igihugu. Ndetse n'ibintu byananiye generasiyo zimwe na zimwe, abakuze, byari ibintu byabananiye usanga urubyiruko arirwo rubikemuye. Niyo mpamvu twakoze ibi biganiro tugamije kwereka urubyiruko rwo mu Rwanda, kandi duhereye ku rubyiruko ruri mu Rwanda, kuko niwe wagira uruhare muri ibi biganiro. Twafashe gahunda yo kuzajya tubereka aho ibintu bipfira. Munyihanganire, mfite ka gripe gatoya. Uyu munsi tuje kuganira ku ngingo yitwa ngo kwangiza umutungo w'igihugu n'ingaruka zabyo. Mu Rwanda, mbibutse gatoya, Rwanda rutegekwa na FPR. Andi mashyaka hari avuga ko ari ayo opposition, kandi afite imyanya mu nzego za leta, ni baringa bakora mu kwaka FPR. Ibi ngibi nta kubitindaho, nta utabizi. Ubwabo barabizi na FPR irabizi. Andi mashyaka adashaka gukorera mu kwaka FPR yarakumiriwe. Akorera mu gihugu aba yayobotse cyangwa se abayobozi bayo mwabonye iterabwoba, ihohoterwa, urugomo bakorewe. Ngabire, Hetero Ntaganda, Dr. Kayumba, Diane Shima Rwigara, Theoneste, ni benshi muzi byababayeho. Harimo ababuriwe irengero, harimo abafungiwe ubusa, harimo n'abishwe. Kuburirwa irengero imyaka nk'iyi ngiyi ntakabuza abantu babarishwe. Niba twibeshya, leta ya FPR izabatwereke iduhe inyuze. Abandi bakorera hanze. Ibi byose ni ibyerekana uburyo mu gihugu hari amakosa akorwa nkana,
agira ingaruka zikomeye ku buzima bw'abanyarwanda by'umwihariko ku rubyiruko adatanga ubwisanzure buhagije bwo kugira ngo buri muntu agire uruhare yifuza kandi ashoboye mu kubaka igihugu cye akaba ari ibintu nyine bituma dukomeza kuganira kugira ngo urubyiruko ruri mu Rwanda mu gihe Kabarebe Tito Rutaremara Kagame n'abandi bose baza kubashuka namwe mu mufite andi makuru ari ku ruhande abatabizi kubera ko abenshi mwanavutse nyuma y'uko amarorerwa abaye mu gihugu cyacu abenshi muzi FPL gusa muyizi neza kubera ibabeshya niyo mwahuye n'amakuba muravuga ngo nahandi hose ngo nuko bimeze ibi byose nuko bashuka kuko bazi neza ko umunsi mwamenye ukuri batazamara kabiri gahunda yacu rero niyo kuvuga uko kuri kwangiza umutungo w'igihugu n'ingaruka ku buzima bw'abaturage by'umwihariko urubyiruko ni ibintu tudashobora kunyura ku ruhande kunyura ku ruhande ni nko kubagambanira ntabwo twabikora rero ndi kumwe na James Mugabo ndaje mu ijambo yakoze ubushakashatsi yagiye yegeranya yagiye akora ibyo kwegeranya ibimenyetso runaka cyangwa se mu bushakashatsi bwe hari ibyegeranyo yagiye afata arabikusanya agiye kubabwira uburyo leta y'u Rwanda yangiza umutungo w'igihugu ikawangiza nkana anababwira ingaruka bigira ku buzima bwanyu nk'urubyiruko ruri mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda bari mu nkambi abo ngabo barakumirwe ku bibazo bya politike bishingiye ku gitugu cya Kagame ariko abari mu Rwanda turebe imibereho yanyu imirimo yanyu ni iyihe muhembwa amafaranga angana iki iyo mwarangije kwiga ni bangaye babona akazi hanyuma kumirire mujya kangahe ku munsi bariya bari hejuru mu bushorishori bajya kangahe ku munsi ingendo za Kagame za buri munsi ibyo byose James Mugabo agiye kubabwira James niba unyumva wasuza abadukurikiye kandi ugahita ujya no ku ngingo uganiriza urubyiruko bagenzi bawe dore ko mwanaganirije bundi ijambo ni ryawe Murakoze Ashire nkuko mubyumva ni James Mugabo nishimiye ko tugiye kongera kuvugana kandi nejejwe n'Imana ko yaduhaye umunsi Ashire ndagushimira ku mwanya Muvandimwe James ndabona connection yawe ishobora kubita meze neza sinzi niba unyumva kuko twe twakubuze nago tukikumva uzigira usanga oh James yes byacitse rwose kuva watangira nta kintu twumvise niba bishoboka wakongera ugatangira ku ngingo uko wari uyitangiye kuko hari byaducitse byinshi tutumvise murakoze cyane ubu muri kunyumva yego turakumva nubwo bisa ndakumva komeza uvuge nibicika ndaza kukubwira samurakoze navuga ngo tugiye kuganira ku ngingo zitandukanye ingingo irimo uburyo ibigo by'igihugu byinjiza amafaranga uburyo asesagurwa ndetse n'ingaruka bizigira kuri twebwe urubyiruko n'uburyo twabikumira ndetse tunarebe ese niki gikenewe kugira ngo ibintu bihagarare ibyamaze kwangirika tubisane ahanga turareba iki rero tujye gutangira ku ngingo ivuga ngo ibintu bitatu tutasanga mu zindi leta z'ibindi bihugu byose ibindi bihugu byose ubwumve nimba mvuze ibindi bihugu byose nta kindi gihugu wasangamo bino bintu ubwo uragira comment nawe yikoreye ubushakashatsi nk'uko nabukoze ikintu cya mbere utasanga ahandi ni ukugira ngo ishyaka riri ku butegetsi cyangwa se leta
ifata umwanzuro ibwire ibigo by'imari cyangwa se ibigo by'imari bakamvuga ikigo cy'imisoro n'amahoro ikibwira tugomba kwinjiza amafaranga na handi wabisanga kuko handi barabizi neza ko mu gihe ishoramari ryongeye imisoro ishobora kurenga mu gihe byagabanutse imisoro ishobora kugabanuka niyo mpamvu utabisanga handi ikindi kintu utasanga handi niyo wagira ututasanga handi ni uko wakora ikizamini cy'akazi ukaba wakuzuza mbese ibibazo byose bakoresha ukabisubiza neza wajya muri interview ugasubiza neza warangiza umwanya watsindiye wehe ubwawe watsindiye uzi neza ko watsindiye ugahabwa undi muntu noneho wajya kuri ministeri ishinzwe abakozi ba leta n'umurimo aho kugira ngo bagufashe kandi babibona ko warenganye n'ama video n'ibimenyetso byose bifite bigaragaza ko warenganye aho kugira ngo bagufashe ukakira message kuri email ikubwira ko bakongereho inota rimwe ese ibyo inota rikumariye iki mu gihe akazi kawe bamaze kugahomba icyo ni ikindi kintu utasanga hano nana kandi wagisanga kuko niyo urebye abo baha umwanya usanga n'izamini batabikoze bamwe abandi baratsinzwe ariko ukibaza uti bahera he niyo mpamvu mvuga ngo ntabwo iwacu bakeneye umuntu uzi ubwenge bakeneye umuntu ukora inshingano nk'uko bazishaka bakeneye umuntu bakoresha nk'itorosho bakeneye umuntu ukora ibyo ashaka ibyo bashaka bo no kugira ngo akore ibifite inyungu umuturage ikindi utasanga hano kwica guhonyora ndetse no gufunga abatabona ibintu kimwe nawe bigeze aho umuturage abaho mu bwoba gusa sinzi impamvu mbyumvise kwica guhonyora ndetse no kutabona ibintu kimwe ukarema abaturage ubwoba ukarema abaturage gutakaza icyizere bakumva ko mbese nta bundi buzima afite uretse wowe icyo ni kimwe mu bintu nanone utasanga ahandi katugaruke ku buzima busanzwe bw'ibigendanye n'imitungo ya leta tugiye kurebera hamwe imitungo ya leta yinjizwa nitumara kurebera hamwe imitungo ya leta yinjizwa ese amafaranga akora iki mu by'umwihariko mu by'ukuri akora iki ese ibyo akora bifite inyungu umuturage tujye kureba tujye gutangira kuri RSSB abatabizi ikigo gishinzwe ubwisungane mu kwivuza cyatsimbuye mituweli mbere twari tuzi mituweli ariko ubu ni RSSB cyinjiza amafaranga atari munsi ya miliyari 39 z'amanyarwanda ntabwo ajya munsi umwaka ntabwo ajya munsi ajya munsi nayo guhera ku bantu bafite 19 imyaka 19 18 kuzamura bafite irangamuntu gusa simbaze ay'abantu noneho wibaze ayo mafaranga yose yinjira kandi abaturage bose bagize igihugu miliyoni 10 ntabwo ariko bose barwara turabizi ko atari ko bose barwara tugahita twibaza nti ese amafaranga ajya he ni gute umuturage ajya kwivuza akabura imiti kandi amafaranga na gutya arasohoka ubwo nirinze kujya mu kuvuga ngo hari abana b'imyaka 5 hari abana b'imyaka 15 gusubira hasi kandi ni wowe ushikurikije reti dufite ubundi aya mafaranga yikuba kabiri ariko nafashe ikigero cy'imyaka 18 aya mafaranga ajya he rero nariya mazu yose mubona ya RSSB no kugusesagura umutungo ubujura n'ibindi byose usanga bidafite umunyungu w'umuturage niyo mpamvu aya mafaranga atangwa ava mu mifuka y'abaturage akajya muri leta yamara kujya muri leta ugasanga leta yo kujya ngo akore ibyo yemereye abaturage cyangwa se akore ibyo agenewe ugasanga bari kuyesha mu bikorwa byabo bifite inyungu bo bidafite inyungu umuturage tugiye muri RRA mu kigo cy'imisoro n'amahoro ejo bundi cyagaragaje ko cyinjije miliyari 2,332 na miliyoni 300 z'amanyarwanda aya ni amafaranga cyinjije
ese amafaranga urambaza ngo ubugiye kumbwira ngo imihanda ibiki byose nubimbya ndahita nkubaza ni kigihugu gifite umwenda wa billion miliyari 15 z'amadolari cyamara kugira umwenda 15 z'amadolari wa miliyari 15 z'amadolari na miliyoni 210 miliyari 15 na miliyoni 210 z'amadolari kandi amafaranga yose akaba yaraje avuga ko giye kubaka ibikorwa remezo ibyo bikorwa remezo bikabigaragaza ari gufasha imishinga iciriritse arayangaya afasha ama ministeri atandukanye kugura ibitabo by'abanyeshuri kugura imiti kwa muganga kubaka imihanda kubaka ibitaro iyo ni imishinga batanga biba bihari ujya kuyikoranabuhanga nawe urabihasanga ni imishinga batanga kugira ngo babashe kubona inguzanyo none ko iyo mishinga bayitanga bakabona inyungu bakabona inguzanyo iyo nguzanyo akaba ariyo bakoresha muri ibyo bikorwa bya leta aya mafaranga abaturage batanga y'imisoro ajya he reka turebe uburyo aboneka rero hari uburyo aya mafaranga aboneka kandi ubwo buryo nibwo babaje kurusha ibindi byose kuko inzego zo hejuru cyangwa se FPR yicarika ikageniye amafaranga ngo ikigo runaka ikiri urugero RLA kigomba kwinjiza yangaya ese bayibonye niyo ibyo bintu bibaho bivuze iki iyo bamaze guhabwa itegeko ry'amafaranga barinjiza baraza bakadukanda twebwe bo hasi bamara kudukanda twebwe bo hasi tugatanga amafaranga y'umurengera aribyo bituma abantu benshi bagorwa no gusora twamara gutanga umurengera bo bagashimwa ko bagize ute bayinjije twebwe tugapfa nabi kuko ntacyo yatumariye kuko nibyo twayatangiye tuvuga ngo tujye kubaka igihugu ntabwo abikora tukibaza nti kaya amafaranga yose aba yinjije ajya he ajya he tubwiza ni ukuri ajya he ese mubona ibi bikwiye kubaho tugahuma tugaceceka tukaguma tugaceceka bakatwica bakatugira nabi tugaceceka ibyo bintu mwabibonye ese byakemuka gute ni gute twafata umwanzuro wo kuvuga ngo bino bintu bihagarike birangire burundu birangire ni gute twabifata rwose nk'abanyarwanda tuvuga ati ibi ngibi noneho tujya kubirangira noneho tugiye kureba hamwe ese muri makeya reka dufate urugero rumwe rw'ibintu bisesaga umutungo mu buryo bworoshye bw'ako kanya yitaye kuyo biba yitaye ku ibiki yakubaka urugero rutoya cyane rutoya cyane rw'ahantu amafaranga yacu ajya kandi nimara kubaha ukagiraho ikibazo nawe ugende ushaka gukora ubushakashatsi urasanga ibyo nkubwiye ari byo kuko bino bintu birababaje birababaje cyane birababaje n'umubwango birababaje wumve ko bibabaje umuturage wo hasi ari gupfa nabi abo hejuru bari gupfisha ubusa gusesagura bari guserebura twebwe turi gupfa nabi gusa murabona bizarangira gute murabona tuzaguma gutya tugaceceka ese twakora iki kugira ngo turwanye ibi bintu birangire kuko bino bintu aho bigeze aho twebwe twibona ko ntacyo tumaze ahubwo turi ibikoresho bya ba bandi bashaka kuguma kunezerwa twebwe dupfe nabi bo banezerwe ibyo rero birababaje umunyungu umuturage akora iki ahangaha naricaye mfata urugero gurasa cyane namwe murasanga muruzi kuko njya kukora nuko nabonye hari benshi bagize babyibajijeho ndavuga ngo reka mbafashe ndabakure mu rujijo tumenye iherezo ry'ibi bintu
ese ibintu bigenda bite amafaranga agenda pe amafaranga akoreshwa gutya biba bimeze bite bagenze bite tujye gufata urugero rw'indege umukuru w'igihugu cyacu agendamo turebere hamwe si indege ni ubwoko ki si indege ni katiki ese ni kubera icyo ariyo yahisemo nta yindi yarahitamo igezeho afata indege iyo ndege yitwa G 650 FL ni ubwoko bwa Gulfstream G 650 FL igendamo abantu 18 iyo ikoze umuvuduko ukabije cyane ugenda ibirometero 1,133 isaha ifite uburebure bwa metero 30 iyo iri kugenda bisanzwe igenda metero 956 isaha noneho ubwoko bwa moteri yayo ni turbofan igura 1,636,000 n'ibice bitanu z'amadolari ku isaha kugira ngo uyigendemo ugomba kwishyura 11,750 ku isaha imwe by'amadolari ubwo ni miliyoni 12 zirenga z'amanyarwanda mubyumve neza sinzi urimo mubyumvishe neza iyi ndege yitwa G 650 FL yitwa ubwoko bwayo cyangwa se ni Gulfstream G 650 FL igendamo abantu 18 umuvuduko uhanitse iyo akabije kwirukanka ni kilometero 1,136 isaha ifite uburebure bwa metero 30 umuvuduko usanzwe ni metero ni kilometero 956 isaha ifite ubwoko bwa moteri bwitwa Turbofan igura 1,636,000 n'ibice bitanu z'amadolari ikaba ikodeshwa ku isaha 11,750 by'amadolari ku mayero 9,900 izwi nk'indege jet nini y'ubucuruzi large business jet noneho kugira wumve uburyo iyi ndege ikaze cyangwa se irenze ni indege ifite abantu bakeya bagendamo ku isi hari uwitwa Rich Paul Allen ni umwe mu bashinze Microsoft uwo ni umwe wa kabiri ni Amazon's Jeff Bezos wa gatatu ni Larry Ellison ni umwe mu bashinze akaba na executive wa Oracle Corporation noneho undi ni Ren Paul Jobs ni umupfakazi cyangwa se ni madamu wa nyakwigendera Steve Jobs nyiri Apple Foundation co-founder cyangwa se nyiri uruganda rwa watangije nawe wumve ko perezida wacu ari we wa gatanu ku isi ufite ubushobozi bwo kugenda muri iyo ndege ubwo uragira ngo wumve uburyo iyo ndege igenze nagira ngo mbibumvishe nawe utekereze indege igenda mu miliyoni ikoresha miliyoni zirenga 12 mu isaha imwe tugiye kugenda turebe noneho ingendo amaze iminsi akora hari urugendo rwa Ethiopia rutwara amasaha 2:30 urugendo rw'u Burundi ubwo nimvuga Ethiopia wumve ko ari Kigali Ethiopia Kigali Ethiopia ni amasaha 2:30 ubwo uhita ukuba ya mafaranga nakubwiye nabibakubiye ndaza kubabwira imibare Kigali Ethiopia bihagaze 158,750 by'amadolari Kigali Ethiopia kugenda no kugaruka mu Burundi ni 45 ariyo ihagaze kugenda no kugaruka cyangwa se kugenda gusa bihagaze 8,412 n'amafaranga n'ibice 185 washobora no kugaruka bigahagara 12,324 n'ibice 97 ayo ni amadolari kujya Senegal ni amasaha 15:42
ugura kubona aya mafaranga kujya muri Amerika ni amasaha 21 n'ibice n'iminota 2 kujya muri Benin byatwaye amasaha 4 n'iminota 4 kujya muri Guinea Balbao ni muri Balbao ni amasaha 11 n'iminota 45 kujya muri Tanzania byatwaye amasaha 2 n'iminota 3 kujya Zimbabwe byatwaye amasaha 2 n'iminota 45 kujya Guinea Bissau byatwaye amasaha 9 n'iminota 19 kujya mu Bwongereza byatwaye amasaha 2 n'iminota 45 kujya muri Qatar byatwaye amasaha 8 n'iminota 3 kujya muri Nigeria byatwaye amasaha 4 n'iminota 3 kujya muri Turkiya byatwaye amasaha 9 n'iminota 11 kujya muri Seychelles byatwaye amasaha 8 n'iminota 53 kujya muri Senegal byatwaye amasaha 15 n'iminota 42 kujya muri Trinidad byatwaye amasaha 13 n'iminota 11 kuva Trinidad ujya Bahamas byatwaye amasaha 2 n'iminota 3 kuva Bahamas uzi Kigali byatwaye amasaha 15 n'iminota 14 izo ni ingendo amazi misa kwa sinzi nimba wazumvise neza kandi gusubiramo kugira ngo wumve ko mbese nawe mwibutse isaha imwe kuhaguka indege kandi indege buri gihe cyose igomba guhaguka yuzuye abantu 18 ibyo byumve neza unyumve neza iyi ndege igomba kuhaguruka yuzuye abantu 18 twagiye kuva Ethiopia byatwaye amasaha 2 n'iminota 3 ubwo rahita ufata amasaha 2 n'iminota 3 ukube n'amafaranga 11,750 wongere kube 18 urahita wumva agaciro ko kuva Ethiopia ujya uva Rwanda ujya Ethiopia unagaruka urahita ubyumva kuva Burundi uza kuva I Kigali ujya Burundi ni iminota 45 kuva Kigali ujya Senegal ni minota 15 n'amasegonda n'amasaha 15 n'iminota 42 kuva Kigali ujya muri Amerika ni amasaha 21 n'iminota 2 kuva Kigali ujya muri Benin ni amasaha 4 n'iminota 4 kuva Kigali ujya Guinea ni amasaha 11 n'iminota 45 kuva Kigali ujya Tanzania ni amasaha 2 n'iminota 33 kuva Kigali ujya Zimbabwe ni amasaha 2 n'iminota 45 kuva Kigali ujya Guinea Bissau ni amasaha 9 n'iminota 19 kuva Kigali ujya mu Bwongereza ni amasaha 7 n'iminota 15 kuva Kigali ujya Qatar ni amasaha 8 n'iminota 3 kuva Kigali ujya Nigeria ni amasaha 4 n'iminota 33 kuva Kigali ujya Turkiya ni amasaha 9 n'iminota 11 kuva Kigali ujya Seychelles ni amasaha 8 n'iminota 56 kuva Kigali ujya Senegal ni amasaha 15 n'iminota 42 kuva Kigali ujya Trinidad ni amasaha 13 n'iminota 11 kuva Trinidad ujya Bahamas ni amasaha 2 n'iminota 13 kuva Bahamas ujya Kigali ni amasaha 15 n'iminota 14 ndakeka mubyumvise neza ya mubyumvise neza ngaho namwe mbisubiyemo cyane kugira ngo mubyumve neza nimwicaye mubwiye ati ese amafaranga yose angana ute namwe murumva ko ateye ubwoba ku muntu ku bintu bidafitiye inyungu umuturage ku mishinga itungukira umuturage ngiye kubabwira amafaranga ntimwikanga kuko ibintu abakoze nawe wabikora ntabwo ari ibintu nakoze birenze ngo uvuge ngo n'imibare ivuye mu kirere nawe wabikora mu Rwanda wabikora tu kandi wamara kubikora ugasanga turi guhuza ni ukuri kugira ngo ubone uburyo abaturage mwicwa nabi ku muntu ufite igihugu uzi uburyo gihagaze uzi uburyo abaturage bahagaze yarangiza agasesaga umutungo kuri uru rwego ubwizanye ukuri turaganaye dukomeze duceceke harya ngo ubwo uvuze ibi byose ababaye umwanzi w'igihugu ntabwo ababaye umwanzi uwasesaga umutungo ababaye umwanzi w'igihugu yenda ntabagoye cyangwa mumbwire ngende babwira amafaranga buri rugendo rwagiye rutwara niba byashoboka cyangwa se mu buryo bwo gucunguza uburyo umwete nababwira totari yose nawe uzumvise ikiganiro ukagenda ugakora imibare yes yes
ndagushimira cyane burya urabona muri urugamba turimo iyo duhanganye n'aba bakozi ba Kagame bafite ubuswa bukomeye cyane bwo gushaka gusobanuza ikintu icyo ari cyo cyose sinzi kubyibuka sinshaka gutandukira ariko hari igihe bigeze bwo ati Kagame ucuruza genocide arangije araza aravuga ati none se mwebwe mwari mwabona ahantu hari isoko ry'amagufwa y'abarokotse tujya kudandaza ngo badamo amafaranga urumva bafite ukuntu ikintu gifite ireme ikintu ingingo ifite ireme ingingo isobanutse bayigoraguza bagashaka ubundi buryo berekana bakayica amazi nyine abantu batayifata ariko byose urabizi icyo bigamije ni ukugira ngo wa wundi utajijukiwe wa wundi babwiye bati umuntu wese uvuga ibintu bibi kuri leta bahise byana abashaka kutugarura mu nzangano mu ntambara bafite ukuntu bagira bakaza bati bini nta kigenda ariko ndagushimira cyane kuri ibyegeranyo wakoze kuko n'ubundi tuvuga ibintu bifite ireme bifite n'ibimenyetso aha ngaho uvuze ibintu bifite ireme bifite n'ibimenyetso ndagira ngo kugira ngo ikiganiro tugikomeze kandi ntiturambirane umaze kwerekana izi ngendo uko zikorwa ubu ngubu noneho wafata igihe gito cyane ukerekana akayabo k'amafaranga agendamo muri aya mafaranga nkunganiye utaranabigeraho muri aya mafaranga abanyarwanda bibuke ko mu ngengo y'imari yo mu Rwanda ingengo y'imari ikomoka mu bintu bitatu hari imisoro y'abaturage hari amafaranga u Rwanda ndakoreka no kubyita u Rwanda hari amafaranga agami yiba muri Congo andi n'inkunga z'amahanga ariko ibi byose mu busanzwe bigamije guteza imbere umuturage kugira ngo rero ibyo bintu byose bigende bikoreshwe mu ngendo za perezida w'igihugu ari we ugena aho ajya n'igihe ari bugendere n'uko ari bugende nabo bajyana n'indege n'umubare w'indege ari bukoreshe ibi byose ni ibyerekana gutagaguza umutungo w'igihugu ingaruka zabyo rero nizo uza gusobanura nagira ngo nibutse abaturage yuko twebwe nk'igihugu nta private jet tugira ntayo tugira ngo tuvuge ngo iyi niyo umukuru w'igihugu azajya agenda mu turere tuzari dushamwe amavuta gusa igende ntayo tugira nongeye mbibutsa yuko ikodesha Kagame we ubwe akodesha indege iwe aya mafaranga ngiye kuvuga hano hasi ni amafaranga ajya mu mufuka ye ava muri leta akajya mu mufuka we niyo mpamvu usanga apanga ingendo nimba ngo ndabeshya abantu tubabwize kwitwa hina kiyarenze nimba bagira ngo ndabeshya bajya kuri social media barasanga umwihariko w'u Rwanda dufite perezida wagiye ingendo nyinshi muri uyu mwaka kurusha abandi ba perezida bose ku isi kandi nibajya kubigaragaza bahita banagaragaza ese ni gute igihugu gifite umusaruro mbumbe wa miliyari 11 z'amadolari kikaba gifite umwenda wa miliyari 15 na miliyoni 210 z'amadolari gifata perezida kikamwemerera kugenda izi ngendo zose ese minisiteri z'imari na minisiteri zicunga ibikorwa remezo na minisiteri z'igenzura ziba zikora iki ni gute ibi bintu bibaho izi ntabwo ari comment zanyu ni comment ziri kuri social media z'ambuga z'abitangazamakuru cyangwa z'ambuga zikoresha kuri zicukumbura amakuru y'ubukungu zicukumbura pana bino byo kujya ku gihe igihe cyataye igihe mbibabwiza kuri igihe cyataye igihe kuko umunsi nabonye ko cyataye igihe neza ubundi bavuga ko cyataye igihe nkavuga ngo kiracyasigaranye amasegonda none iyi saha nemeye ko amasegonda yarangiye umunsi umuntu afishe umuntu nyakwigendera Pasiteri Eugene yitabye Imana murabizi mwese mu mpanuka noneho abanyamakuru bazima bafite ubunyamwuga bivuga ko bafite ubunyamwuga bandika inkuru z'igihugu zisomwa n'amamiliyoni y'abantu mu gihe cyo kugira ngo basezere umuryango zikandikaho ifoto y'umunsi umudamu wa nyakwigendera Pasiteri Eugene yagiye gusaza ku mugabo we ananirwa guhagarara namwe mwumve iyo titre nurangiza mumbwire ngo iki ni ikinyamakuru nibuzara ni injiji zikoraho zizi ubunyamakuru bafite diplome zimwe cyangwa n'ibigo ry'ibitari aho ngaho baterera aho ngaho ngo bikore inkuru nabyumvise ko umujinya bazamutse kandi ngira ngo ni ibintu byumvikana agahinda abanyarwanda barimo ntago ari ibintu ushobora kuvuga useka cyangwa wizihiwe ndagira ngo twihangane tugume kuri iyi ngingo yo gutagaguza yo gusesagura umutungo wa leta n'ingaruka bigira
ku baturage by'umwihariko mwebwe urubyiruko mubayeho nabi mu Rwanda mu gihe leta ikomeje kugenda ivuga ngo bateye imbere bije amafaranga ya naya ngo basohoye ibiribwa bingana n'uko n'uko ngo barejeje ariko umuturage ubuzima bwe buri hasi cyane ndagira ngo tugumaho ngaho nibunyemereye indi nayo nubishaka tubayifatira umwanya nayo tuyiganireho ariko tugume kuri ingingo urubyiruko rwumve neza abari mu kudukurikira bumvise neza ibyegeranyo wagiye ukora kandi bifite ishingiro ndagira ngo none banumve ingaruka zabyo ku buzima bwabo hari abantu benshi babatabize ni ngombwa rero ko bumva uko ubisobanura jambo ni ryari murakoze cyane aka kanya ngiye kubabwira yuko izi ngendo amaza gukora muri uyu mwaka gusa utaranarangiye muri aya mezi turi mu kwa karindwi muri aya mezi arindwi amaze gusohora miliyari 39 na miliyoni 55 n'ibihumbi 155 n'amafaranga 981 n'ibice 46 by'amanyarwanda miliyari 39 na miliyoni 55 n'ibihumbi 155 n'amafaranga 981 n'ibice 46 by'amanyarwanda banyarwanda mwumva ayo mafaranga yose agiye apfuye ubusa mbabaze nti ko mwavuga ngo yagiye kubahahira ibiki n'ibiki n'ibiki yasinye cyangwa se n'ibiki yakoze bizinjiza amafaranga ese amafaranga afashije urubyiruko rungana rute aho ngaho birwa rwasabye birwa ruzerera mu mihanda bataye icyizere birwa mu mayoga kugira ngo rurebe ko bwacya kabiri mbese rwabuze ubuhungiro rwabuze icyo rukora n'icyo rureka mbese sinabona uko mbivuga urubyiruko isaha ingaruka z'ibi bintu byo gutagaguza umutungo kutagira abantu bagenzura umutungo ngo bamenye aya mafaranga yinjiye aya yasohotse bimeze bitya ese turabaza gute ingaruka zivamo n'izihe mwabuze akazi ingaruka ya mbere mwabuze akazi mumaze kubura akazi akazi karabuze birarangiye mubura icyizere cy'ubuzima bw'ejo hazaza ubu isaha nta mwana ugitekereza ngo ejo nzabaho nte ubitekereza ze kutira komeni avuga ngo nyenda abitekereza mwese mutekereza ngo Kagame ni azongera yiyamamaze nicyo gitekerezo kiri mu mutwe wanyu ese mbabaze ira Kigali City tawa mwirwa mu fotora convention mwirwa mu fotora muri mwebwe ni bangahe bayinjiyemo yes iyi mihanda mwirirwa mugaragaza ni bangahe ifitiye akamaro munsuzi icyo kibazo ese amazu y'abandi mwirirwa mufotora ni bangahe afitiye akamaro yinjiriza mbibutse ikintu ntago kuba igihugu cyubaka amazu amahoteli kandi byubakwa n'abanyamahanga baje kuyubaka ahangaha kubera ko ubutaka n'ubuzima bw'ahubwo buciriritse buhegeranyije n'iwabo bakayubaka rero kwihuhukiramo ntabwo ibyo bigaragaza ko igihugu cyateye imbere icyo mbanze nibabwire mbaye clearance nimba munabikorana ubujiji mukirwa mufotora mukumva ko aribwo bwateye imbere ntabwo ari byo iterambere ni iki mbasubiriyemo iterambere ni iki iterambere ni igihe igihugu cyemera cyangwa se gicira inzira abadafite uburyo bwo gukora kandi bafitemo ubushobozi bwo gukora kikabacira inzira bagakora ariho bongera inganda bakongera bagashyira imbaraga mu mirimo iciriritse buri wese yakubonamo aho se bakaba bakingura umuntu imiryango agakora bitewe n'ubushobozi afite iryo ni ryo terambere ntihagire umwanda wicara ategereje ko bateka ngo arye kandi afite imyaka itamwemera kuba yakabaye akirya iwabo afite diplome yiwe yaranatsinze yewe kubera ko nta hantu yabona akazi hatarimo ruswa hatarimo amayirangabwoko hatarimo ibintu nk'ibyo ngibyo ngo akore afite ubwenge avuge ngo ngiye gukoresha ubwenge bwanjye mbona akazi keza mbona akazi keza nkorere nubaka igihugu n'ahantu yabibona icyo ngicyo muhite mumenya ko muri mu iteranyo noneho babikiye umutwe babashuka ko iterambere ari ariya mazu ariya mihanda ari iki ese mbabaza
kumusaruro mbumbe w'igihugu urutwa n'amadeni dufite kandi bakirwa bavuga ko twateye imbere ko mbese twa ubukungu bwiyongeye amare yababaye twirwa tubona avahe avahe ibeshi cyane bari ndawe urabazi nyiriwe mvuga ufungwa yitugushaka yose urabona aho bari tutiriwe tuvuga ngo yindangi wacu reka tureke ibyo ujye mu baturanyi bawe uri mu Rwanda nkanje ujye mu baturanyi bawe ure buzima babayeho usanga barira kandi bwo ku Rwanda rwiyongeyeho tufite 100 na kangahe ku ijana nabyo twiyongeyeho nimba ari 3 ku ijana nabyo twiyongeyeho mu bukungu kandi iyo 3 ku ijana twiyongeyeho mu bukungu dufite twongeye n'amadeni twongeye ubukungu gusa twongeye n'amadeni ese murabona iherezo ariri twateye icyizere aho urubyiruko rwishe kugira ngo usange mu kazi usanga mu nzoga urubyiruko rwishe kugira ngo usange mu buteza imbere urusanga mu busambanyi urubyiruko rwishe rwabaye ngongo content creator influencer ibyo ntabwo byinjiza ahubwo icyabo ni ukumva ko bazwi na bose ntabwo muzwi na bose ubwo mumenye ko muri inzererezi nimba ukora ibintu bitakwinjiza uraho ngaho gusa uriho kwirirwa wasamye uririmba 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 nta nyungu ubona bifite nta nyungu ubona bifite umuturage nta nyungu ubona bifitiye leta leta mvuga ni wa wundi ubabaye ukigwirimba umuntu utakwita utanazi ukuzabaho wakumva ko ari igitangaza ukamwita imana ukamwita mutanga bugingo wewe ubwawe uri gupfubora urwanya rero bari gushabika bari gushyushya umutwe imitsi iri guhagarara kugira ngo babashe kubonera ibyo ushyira muri icyo gifu cyawe babashe kubona ibikuzuza icyo gifu cyawe wowe icyo wari kubyuka wambara amarinete utembera nta n'ikintu wakora kuko nta bushobozi ufite bwo kuba wakwishyura imisoro menya ke muri mu iteranyuma ahubwo muri mu mwijima mutazikubamo ese rubyiruko muragana uyu mwaba muri gukomeza gucukura nko kugira ngo muhagararire aho ngaho izi ngaruka ziri kubageraho namwe mwiyizi ko mwibonaho ziri kubageraho isaha twazihagarika gute ese uyu mwaba baducukura natwe tugashaka kacu tugacukura ntahantu twawufungira noneho tugashaka uburyo dutsiba ibyo byo dukeneye ese twawutse turi mwaba ngo dushyire ibyo taka ibyo bibazo bakubitseho dushaka ibyo tuyikuraho kandi tudakorera turasanga ibibazo byose biterwa n'umuntu umwe n'agatsiko ke niyo mvuga izina mwese muramuzi ntako n'ibi bintu twabikuraho ibibazo tukabyikora uyu muruho tukabihandura rubyiruko bagenzi bayo ni gute tubibigwa ribigeza baririmba mutanga imfura iki imfura kuko uyabereye no nawe ushaka atanamu mutege we ubwe utigiriye impuhwe wumva he yazi kugira ugiye kumbaza ngo ntigiriye impuhwe none si yabona bamutera amabuye buri kanya bamutera imijugujugu bamuvuga nabi yangiza ntigiye ngavuga ngo basi ibyo nakoze birahagije reka ndekera ahangaha manika amaboko hari umuvandimwe wigeze gukora njya mubona kuri twita witwa umuntu mu buntu ubu muntu mu bantu yigeze kuba posta bavuga ati njyewe ndi nkawe ejo bundi perezida yanditse ngo hug out with my kids and so what bc bd abifuriza isabukuru bari abana biwe barabuzukuru biwe aravuga ati sinari nzi ko abagome nkamwe museka njyewe ndi nkawe nakora resign nkajya kurya yanjye nkasaza neza mbishyize mu nyirabwenge nasanze ari ukuri ni ukuri nimba ashaka amahoro ashaka kugira ngo natwe basi ibi ngibi byo twirirwa tumushinja kavuga ngo iki ngo tumushinje amafuti akabohereza mu kazi umumukira abantu bashaka impindura amatwi bashaka ibintu bizima bifite inyungu mwebwe urubyiruko muri ku mwana asaze umuntu avuga ibintu bifite inyungu aravuga ngo amafaranga ya leta nibareka kuyatagaguza yubaka ibintu bifite inyungu urubyiruko ho kugira ngo umwumve umwanya umwumve unakoresha ubwenge bwawe wagira ngo ubwenge bwo mukoresha buratonekara ho kugira ngo umwumve ho ugahita usamira hejuru ukamwita ikigarasha ukamwandagaza ibi ni ibiki mamwumva iherezo rya nyariri ese nimba mudashoboye gufasha umuntu ngo basi murwanire urugamba mwajye muceceka nimba umuntu abarwaniriye nk'ubu nakoze nafashe umwanya wanjye ntegura bino byose ndagerageza ndareba yego ntabwo bishyitse nta nubwo bihagije kuko njye kuvuga twatwara umwanya muremure turi gukoresha igihe gito ariko ndagira ngo mbabwire ngo muve muri uwo mwijima nabaha urugero muri ARC urunana ARC cyangwa RCL sinzi uko mubipronosa iyi ngiyi urunana ruharanira impinduka ARC
Alliance Fondée pour le changement. Ariko mu cyongereza ni Rwandan Alliance for Change. Yes. Nk'urugero aba bantu singiye kuvuga ko rako bamu mwanya kuri radio nta nindi radio njya nkorera nta niyo nakorera ntabwo nta niyo nakorera kuko nta irinda radio yigeze ishira mu mwanya ngivuga ati dukeneye kugira ngo urubyiruko ngo turuhe umwanya ruvuge ibirurimo mbese uhambura umugozi rufite mu mutima nawe urikumviye iki kiganiro cyangwa uzacyumva nimba ufite comment ufite n'icyo ushaka gusangiza abantu gwino waba utemeranya natwe gwino udukubite challenge tugukubite inge tuganire bya kigabo twubaka igihugu gwino uremewe rwose nta muntu bahagarika waba urubyiruko waba usheshaka ngo waba uri byose bafite ibiganza bitandukanye ubwo ngiye ndikubwira urubyiruko nawe rubyiruko weho wiri gushishikira ubyinirira uwo mugabo wanyu umwitima rumwita ibiki byose niba ufite comment ziko yubaka cyangwa se challenge ngwino du challenge biremeye kandi birashoboka ngwino ariko abangaba nimba bicara bakavuga ati reka dushigikire urubyiruko turushigikire turebe ko rwagira aho ruva cyangwa se turebe ko rwavuga ibiruri mu mutima bishobora kubaka abandi bagenzi babo nitumara kubireba tukabona ko mbese bo ubwabo babyivugiye ntabwo ari ngombwa ko tubavugiye babyivugiye bavuga ibi bari kutima niki batakora kugira ngo igihugu gitere imbere kandi ko tubizi ko imbaraga z'igihugu ari urubyiruko namwe musubize ariyo mpamvu nk'ubu mwabonye muri mato ya mwabonye muri make ya mwabonye byaje ubundi bari abana imana zivugaga bavuga amangambo ntago ndakeka nimba arakuri iki radio kuva yatangiye kugeza isaha nta munsi bigeze avuga amangambo ari nk'aya Nehemiya avuga ngo perezida yarapfuye ntago yapfuye ntabwo tubyemera natwe urubyiruko ntitubyemera kuko ntabwo twaba tumubona nubwo yaba ari roboti yaba ari roboti nziza uwayikoze yaba ari umuhanga ariko twebwe ntabwo tubyemera aha niho honyine uzasanga amakuru twebwe ubwacu tuyivugira ku buryo namamagaye nabisubiramo kuko mbivuga nabiteguye nabishakashatsi nakoresheje mbese ntabwo tuvuga ibintu bije mu mutwe ngo pa ngo duture aho ngaho tuvuga ibintu twagarukaho aba niho honyine bafite ikiganiro kitwa umuntu mu bantu gishobora kumva bababaye apana bari abadahimana babwira ngo mutange bakakubwira ngo hari ishuri ryake umuntu araho mu kirere arahazerera yangiza ngo afite ishuri ryake rya politike yihe izakora iki ryari bimeze bite ahanga wowe niba ugasanga ikiganiro gifasha abantu yes umbabarire ndabizi uyu munsi harimo ni kubera ibibazo byose biri mu Rwanda n'ukuntu ubona bakagombye gufata iya mbere kugira ngo babikemure usanga banyura mu nzira ziteza ibindi bibazo kugira ngo n'ibya mbere bihari bikemurwe ndagira ngo indi ngingo tuzayigarukeho mu kintu tuzita ngo twikebure nka opposition tuzabigarukeho tubiganireho ariko wenda twasoza ikiganiro cyacu ugaruka mu ncamake ku gusesagura umutungo w'igihugu ingaruka bazerekanye ku buzima bw'abaturage imibereho y'umuturage mu Rwanda ni mibi cyane kandi n'uyu kibabaje irahishe hari ukuntu iyi leta iyihisha kugira ngo batabimenye ndagira ngo wenda ukuri incamake y'iminota 3-4 dusoze ikiganiro noneho n'ibindi warutangiye kuvuga nabyo turaza kubishakira cyangwa tuzabishakira umwanya nabyo tubiganireho kuko nabyo ni ingenzi ntabwo dushobora gukomeza kubeshya abanyarwanda ntabwo dushobora gukomeza kurebera abantu bumva yuko ngo kujya mu myanya y'ubuyobozi ari uburyo bwo kuba washaka imibereho ntabwo imibereho yawe bwite igomba kuza ngo yice imibereho y'abaturage bose ibi nibyo turwanya kwa Kagame ni nabyo turwanya ku muntu uwo ari we wese uzabitinyuka kandi ntabwo dutinye kubiganiraho uwuzuva twamusagariye ntabwo dutinye kuganira azaze tubiganireho bizadushimisha ariko ntabwo tuzarebera cyangwa se ntabwo abantu bazatubwira ngo mwararebereye ngo natwe tugire isoni z'uko twarebereye tuzabivuga abumva bumve abatumva nta kibazo ariko tuzabivuga ndagira ngo dusoze ikiganiro cyacu ufata iminota 2-3 ugaruka ku ncamake y'ibyo wari uvuze
ni n'ubutumwa waho urubyiruko urabwiye ati mugerageze muri uko twakora ibi bintu turi buryo twagarura ibintu mu nzira ijambo ni rya ya murakoze impamvu nawe mbivuza nagira ngo mbabwire yuko ibintu tubirambiye by'ibintu byo turambiye indyarya ukavuga mu magambo akeye turambiwe indyarya zitoba igihugu cyacu turazirambiwe mu byumve turazirambiwe noneho mu ncamake icyo navuga navuga ko gahunda ari ingiye ubyiruko ni duhumuke dukanguke turwanirire kuba twagira igihugu cyiza igihugu mbese gifite ubwiza ndetse n'uburanga dushake abantu bafite ubushobozi bwo kuba bacyubaka apana abantu bo kugisenya badusekera uzi gusenya inzu yawe bagusekera icyo nicyo kibazo cya mbere kibabaje rero niyo mpamvu nashaka kugira ngo unite kuko ntabwo nshaka kugira ngo dukomeze bino bintu dukomeze duhishiye tubembereze basesagura imitungo yacu duceceke tubabyinirire tubakuri muze tuvugishe ukuri ukuri kubatura bose kandi ukuri kurafasha imitungo yacu bari gusesagura nyimba bayisesagura nawe ukabona ko bayisesagura wiceceka kavuga vuga numara kuvuga n'unda kavuga bazabona ko nubwo babizi ko bari mu mafuti ariko bazabona ko bari mu mafuti arenze ayo batekereza ko barimo babone ko twanahumutse tubazi tuzi n'uburyarya bwabo tuzi na buno bunyanga bwabo bituma batwiba batwica nabi turabizi duhaguruke nimba umuntu akuvuganiye akavuga akababa rufite wimugira umwanzi wawe wimugira umwanzi wawe kuko nabibonye mu ngeso z'abenshi akaza akakubwira ko umwanzi we nyuma akajya inbox akakubwira ngo mani wavuze ukuri ese kwa kuri kwanjye kuki wagiruka guca amazi ahazabonwa n'abantu benshi ukaza kumbwira ko navuze ukuri inbox urumva bimaze iki niwe nabwiraga gusa cyane nabwiraga rubanda mwinshi wanshigikiye aho ngaho harabonwa na benshi wamara kunshigikira aho ngaho harabonwa na benshi ugasa ukareka kuza kunesha umutwe hano iwanjye inbox ahantu harabonwa n'abantu benshi hakenewe kubonwa n'abantu benshi wanamajura n'ukumbwira nawe nyita ikigoryi uravuga ndi ikigarasha ugira ubiki byose urangije uhinduke inbox ati nyamara sha wavuze ukuri bwumva koko tari ikigwara kuko cyagwingiye mu mitekerereze tubwizanye kuri urubyiruko nimba umuntu mvuze ngo ibi bintu turi gukora abana iri guzamura amaserance y'abamotari ikazamura imibereho yabo ku buryo kubona n'ikibatunga bibagoye kandi bitwa ko bakora ntago bikwiye noneho wewe ukazukanuka hahandi harabonwa n'abantu benshi warangiza ukazuza inbox yanjye ukambwira ati mwari wakoze kutuvuganira kandi wananutse hari kuko nzajya nkwita iki dukeneye ko tubaho neza batanga n'ibiganiro cyangwa se batanga ingingo zigaragaza ko twabaho neza twese ikibazo turakizi gatera turamuzi utuzanira amakuba n'izi ntambara neye amahoro make no kugupfa nabi turamuzi ikibabaje kinateye agahinda niko twese turi kumwirukanga inyuma ndavuga urubyiruko nta mukuru mvuze kuko ababishyushyemo ntibigure urubyiruko uri gutuma tutabona akazi agatuma imibereho iremera waciye caguwa kandi yarafashaga benshi waciye tagisi kandi zaragaburiraga benshi wazamuye imibereho y'ubuzima kandi azi neza ko nta yindi sosi y'ubutunzi dufite mu gihugu akazamura imisoro azi neza ko n'ahandi hantu dukura inyunganizi ku mitungo ya leta turamuzi hari n'abavugisha ukuri bari mu nzira zo kugira ngo bavuge ngo ibingibi bihagarare urubyiruko tubeho neza kuko nimbeje wacu ari heza twategura ubu ngubu ibyabaye byarabaye dushaka ko uburyo turwana n'ingaruka z'ibyo byabaye ariko tunategura ejo heza hari abo dufite nk'ingero njye natanze RS runana cyangwa ARC runana cyangwa LAC runana ruharanira impinduka njyewe niwo natanze kuko nibunze
nundi nzabona uri mu murongo muzima nzamutanga ngiye kugeza isaha niwe nzi gusa ntaba ngabo fata umwanya wabo bakigomwa imirimo yabo bagafata umwanzuro akavuga ati reka tugwanirire abanyarwanda bacu bagire ejo hazaza heza ubwabo tuzagira ngo utazumva uvuga gutya ngo abanyarwanda turababaye abaya dufite inzara abanyarwanda tugira ute ntago baba bivugira ubwabo ntago mbazi kuko nta numwe turabona na maso ku maso ariko ntago umuntu yaba afite akazi kamwinjiriza ngaza yirwa ataka adafite urukundo rw'inyarwo rw'igihugu mubanze munyumve neza aba bose bari kuri akronale ntambura mukuririmo bose afite akazi kabinjiza baramutse badakunda igihugu bagenda bakagiye bakavuga ati okay twebwe twagize amahirwe tuva muri rya gereza ifunguye turi kwirira yacu turakora tugahembwa reka tujye turyama dushimira Imana yaduhaye iki yaduciriye amayira abari hariya rwose nabo bazasenga ibaveyo ibyo birashoboka kuri bo ariko kubw'urukundo bakunda igihugu kandi gukunda igihugu ni ugukunda bakirimo mubanze munyumve neza gukunda igihugu bya nyabyo ni ugukunda bakirimo kuko igihugu si ubutaka igihugu n'abakirimo baravuga ati ibi dufite ntacyo bitumariye mu gihe bene wacu bari gupfa nabi ibi dufite ntacyo bitumariye mu gihe umuborogo n'amarira n'akarengane bikiri mu rwi wacu yego twageze aha ngaha aho twakwita ko twagabanyije umusonga ariko abacu baracyari kuri wa musonga hari ikiki bashita mu mutima hari kibashita mu mara abiwacu bari kuburara bari kubwirirwa abiwacu babayeho nabi reka tubasabire tunasenga ariko tunagaragaza uruhare rw'uko dukeneye ko nabo babona ijuru rito ijuru rite umunezero basiwo mu isi ntituzi uko mu ijuru bizaba bimeze cyangwa se ntituzi aho iherezo ryabo ko rizarangira nimba bazajya mu ijuru cyangwa ikuzimu ariko basi reka dushake igitwenge ku maso yabo bakiri mu isi warangiza ukabona umuntu avuye iyo ngiyo ari rukanse nk'ubu dukoze iki kiganiro turi kuganira ku buryo amafaranga yagafashije mwebwe rubyiruko kugira ngo mwiteze imbere muve ahantu hamwe mujye ahandi mureka kuba inzererezi mureka kuba bo kwambara amapantaro nabwo mwaguriwe na banyoko mwaguriwe na bashiki banyu basambanye kugira ngo mubone amafaranga yo kwagurira amapantaro mureka kubona amafaranga yo kugura amatelefone muyahawe na bashiki banyu na banyoko na baso mureka kubona ubuzima bwose muteze amaboko ababyeyi banyu tukavuga reka tugaragaze noneho uburyo amafaranga yakabafashe kugira ngo ubashe kugira imibereho asesagurwa wamara kwisoma ukajya hariya ukanyandagaza wamara kunyandagaza ukansanga inbox ati bro wakoze kabisa wakoze ni umutungo wacu warashize ese murumva koko navuga iki niba unyumva uranyumva ndakumva neza cyane tuzakomeza dukebure twigishe dutange inama dutange ibitekerezo byacu ntago twabikora mu kiganiro kimwe ngo birangire ntago twabikora mu munsi umwe ngo birangire ni ibintu bizamara imyaka n'imyaka urugamba turimo rurakomeye cyane ntago ari urugamba rwa FPR gusa no kurwanya Kagame gusa ni urugamba rw'imyumvire ni narwo rukomeye cyane kuko imyumvire ari mizima n'ibi byose ntago twaba tubibayemo twaba tubayeho neza ndagira ngo umbabarire dusoze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi wavuze byinshi byiza wavuze ufite agahinda ku mutima ndizera ko nabo musangiye ku gahinda harimo nabo mwagiye muvugana mbere yo kuza muri ikiganiro ndizera ko iki kiganiro nibacyumva bazumva ko ijwi ryabo ryatambutse kandi nayo igifuwe ngo twizere ko Leta y'u Rwanda izabyumva ikagira icyo ibikora ariko ntabwo njyewe nizera ibyo bizabyumva ariko ntabikoraho nuko atari leta ari leta yabyumva ariko kuva atari leta izabyumva kuko byanga bikunda namenye amakuru y'uko badukurikiranije na kurinda kwanza ucya prodinga ikiganiro nibo bakireba bwa mbere arangiza bakaza kuni bavuga ati izi njiji ziri gushaka kutumemera umugati ziri gushaka kudufunga inda n'izandi bakadushaka ubufuni ariko Imana ituriho Imana dusengera tuzi banyarwanda mwebwe mwese muharanire iminuka mwumve ko Imana ibazi nimba ugaragaranira ukuri utari mu manyanga n'amatiku udashaka ibihazi icyo gifu cyawe ukumva ko haranira ko umunyarwanda abaho neza menya ko Imana iri kumwe nawe ntacyo uzaba kandi nubwo wagira gutya
wumve ko umusanzu watanze uri kwisi uwo nguwo harabo wakomeje natwe twazamutse kubera ko hari abandi bagize bazimijwe bazimije cyuma turazamuka ariko ntagaruko kubera ko cyumi yabaho natwe yaguma hano kuri imihanda natwe tutari kugumaho ariko basi twahise tubona ese nimba umuntu avuga kuri akavuga akabura ko baturage ko kugira ngo bakemure ibyo bibazo ubwo bakaba ari we bahiga ibi dukomeze duceceka n'urubyiruko William Musabamwishi ubusanye maraso azabagomaho Kizito Sibamwishi aya maraso yabo azabagomaho aba barwigara sibapfuye sibabishe bumva ko aya maraso yabo azaceceka Imana bakoreye niduhaguza ikavuga ati bana banjye basi umusanzu mwatanze habo wahumuye babona ko batakiri muri hari abantu bataye ubumuntu batakizera ko ndiho nabo nibahaguruke ikivi mwasize bakomerezeho nabo nibabica nzagutsa abandi bana banjye nabo bakomerezeho kugeza igihe ikivi mwasize bazacyusa kandi mbabwira birashoboka kandi bizakomeza kuko murabizi ko hari abantu benshi bahagukiye kurwanya nubwo hari ababikora bashaka kuzuza inda zabo ariko twebwe dufite urukundo rwa nyarwo rw'igihugu patriotism nibwo tugenderaho murakoze Shiri urakoze cyane Imana ikomeze kurinde hamwe n'abawe kandi inzira turimo ntabwo ari mbi ishobora kuzatinda ishobora kuzarambirana ariko turi ku rugamba rukomeye cyane rw'impinduka z'uyu munsi z'ejo hazaza ndetse n'impinduka zirambye ubwo rero abari badukurikiye tubashimire kuba mukomeza kudukurikira inama zanyu abatwandikira batugira inama abatwandikira badushimira namwe mutunenga nabwo turabishima cyane abadutuka nta mwanya tuzabaha abatunenga muzatunenge tuzikosora aho twumva ko tugomba gukosora ariko urugamba rurakomeje kandi ndibwira ko imyaka ababicanyi bamaze kuri iyi ntebe y'ingoyi uru rugomo bakomeza gushyira ku banyarwanda ndibwira ko imyaka basigaje ariyo mike kurusha iyo bamaze ubwo rero mwese Imana ibarinde naho ubutaha. Come.